Inshuti bene data mudukurikiranye aho muri hose ku isi, mu bihugu bitandukanye, mu Rwanda, mu bihugu bitandukanye bya Afurika, Uburayi, Amerika, ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Njye ndi Pastor Muhire Faustin, nkaba ndi umushumba mu itorero Yeshua Harvest Christian Church, nkaba ari njye muyobozi waryo. Turashima Imana ku bwa Prayer and Faith TV yatugiriye icyizere ikadutumira. Nzi neza ko ntashidikanya nk'uko namwe mubizi, iyi ni channel Imana yaduhaye irimo ihembura abantu benshi. Ubwo ni ubuhamya maze kwibonera. Rero turabashimira cyane ko Imana yabakoresheje kandi bakabyemera. Rero tugiye kuganira ijambo ry'Imana, ariko mbere ya byose munyemerere dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu tuguhaye icyubahiro n'ikuzo kuri uyu munsi wa none waturemeye kugira ngo tunezererwemo. Turagushimira urukundo rwawe ruhebuje rutagira akagero. Unyemerere muri uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ryawe, imbaraga z'ijuru zimanuke, kandi wera wa Isiraheli uganirize buri muntu wese uduteze amatwi, udukurikiranye, utureba, ndetse n'abazabona iki cyigisho bose, kugira ngo imitima yabo Mwami bashe guhemburwa. Abatarakumenya bakwegurira ubuzima bwabo, abakumenye ubaha imbaraga be gucika intege muri uru rugendo, kugira ngo bazasoze neza babane nawe mu bwami bw'iteka ryose. Nyemerera ngushimire kuko ubikoze mu izina rya Yesu, amen. Rero tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kubara, igice cya 13 umurongo wa 26 kugeza kuri 29. Simbuke ku gice cya 14 n'umurongo wa 13. Reka dusome mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Basohoye basanga Mose na Aroni n'iteraniro ry'Abisiraheli ryose i Kadeshi mu butayu bwa Parani. Bababwirana n'iteraniro ryose ibyo babonye, babereka za mbuto z'igihugu. Batekerereza Mose bati, twageze mu gihugu wadutumyemo, ni ukuri koko ni icy'amata n'ubuki, ngizi imbuto zacyo, ariko abantu bagituyemo ni abanyamaboko, kandi imidugudu yabo igoteshejwe inkike z'amabuye, kandi ni minini cyane. Kandi twabonyemo Abanaki, Abamaleki batuye mu gihugu cya Negebu, Abaheti n'Abanyebusi n'Abamori batuye mu misozi, Abanyakanani batuye ku nyanja no mu bibaya bya Yorodani. Kalebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati, tuzamuke nonaha tuhahindure, kuko tubasha rwose kubatsinda. 14 umurongo wa 13 haravuga ngo, Mose abwira Uwiteka ati, Abanyegiputa bazabyumva kuko wakuje ubu bwoko muri bo amaboko yawe. Babwire bene icyo gihugu barumvise yuko wowe Uwiteka uri hagati muri ubu bwoko, kuko wowe Uwiteka ubonwa n'amaso, kandi igicu cyawe gihagarara hejuru yabo, ukajya imbere yabo uri mu nkingi y'igicu ku manywa no mu nkingi y'umuriro nijoro. None niwica ubu bwoko nk'umuntu umwe, amahanga yumvise inkuru yawe azavuga ati, Uwiteka yananiwe kujyana ubwo bwoko mu gihugu yarahiye ko azabuha. Icyo nicyo cyatumye abwicira mu butayu. Munyemerere subira inyuma ku murongo wa 6 w'igice cya 14 ngo, Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu mubare w'abatase icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo, babwira iteraniro ry'Abisiraheli ryose bati, igihugu twagiciyemo tugitata ni cyiza cyane. Niba Uwiteka twishimira, azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka, kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima, ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Ntimubatinye, Imana yacu ishimwe cyane. Ijambo numvise Imana yashyize ku mutima wanjye ko tuganira muri uyu munsi, ni ijambo rivuga ngo
menya ko uri umunyamasezerano. Uri umunyamasezerano niba wizera. Ndagira ngo mbasubize inyuma gatoya ubu bwoko bw'Imana. Imana ihamagara Abraham mu gice cya 12 cy'itangiriro imuvanye muri Uri y'Abakarudaya, mu Bakarudaya imuvana kwa Seteri ngo hari mu bigirwamana, ariko Imana iramureba iramurobanura. Reka mbabwire inshuti z'Imana, Imana ishaka gukora ikintu igihe cyose igikorana n'umuntu. Ni ukuvuga amasezerano yasezeranye ntabwo ishobora kuyasohoza ubwayo yonyine, igomba gukorana n'umuntu kugira ngo ibashe gusohoza icyo yavuze. Iramuhamagara, araza, ava iwabo. Biravuga ngo asiga umuryango wa se, asiga bene wabo, asiga igihugu, ajya ahantu atarazi. Biravuga ngo Imana yaramubwiye ngo uzakujyana mu gihugu nzakwereka. Ntabwo yigeze imubwira uko kimeze naho kire, ko yaramubwiye wowe ngwino. Batangirana urugendo, natwe tururimo, turajya mu ijuru. Nubwo tutararigiramo ngo tumenye uko risa, ariko yararitubwiye ni ryiza, ririmo amahoro, nta ntambara, nta gupfusha, nta rupfu. Abraham arahaguruka aragenda. Imana ikomeza kuvugana nawe amasezerano akomeye, kugeza ubwo yamubwiye ngo urubyaro rwawe ruzaba abaretwa mu mahanga imyaka 400. Ibyo biza gusohora. Ndagira ngo mbabwire ujye witondera ikintu cyose Imana ivuze. Imana ikivuze kirasohora. Ibintu byaje kuba iby'Imana yavuganye na Abraham biraza bisohorera ku rubyaro rwa Yakobo, ari we Israheli. Yosefu wabyirutse ari umwana muto, ariko abyiruka yumva amakuru y'Imana y'abasekuruza, ahitamo kubaho ubuzima butandukanye n'ubw'abandi bose. Bibiliya iratubwira ngo yaragiranaga na bene se, igice cya 37 cy'itangiriro. Yarangiza ngo bene se, bene Biruha na Zirupa bagakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, ngo aho babaga baragiye. Ariko Yosefu akitwararika, yari umwana ufite indangagaciro mu myifatire ye no mu mico ye, ngo yataha akabarira se ibyo bene se bakoze bitari byiza. Atari uko yari umwana ufite amagambo, ahubwo yashakaga ngo se afashe abahungu be kugira ngo batazaba ibirumbo. Bimuviramo intambara n'inzangano, baramufata bashaka kumwica, ariko kubera ko Uwimana ifiteho amasezerano, ndimo ndavuga ngo menya kuri umunyamasezerano, bagambiriye kumwica, ariko ntibyakunda. Mwene se arababwira ati ariko ntitumwice, twe kujyaho amaraso ye, mureke ahubwo tumujugunye mu rwobo. Ashaka kugira ngo aze kubaca inyuma, aza muvanemo. Ariko nawe ntibyakunda, kuko umugambi w'Imana, isezerano ry'Imana ryagombaga gusohora. Ndagira ngo nguhumurize, birashoboka ko waba uri munyura mu ntambara zikomeye kandi ufite amasezerano, hari icyo Imana yavuganye nawe. Ndagira ngo nkubwire, ibibazo, intambara zose wahura nazo ntabwo zizigera zikumira umugambi w'Imana, amasezerano y'Imana ku buzima bwawe. Bene se baraza bamukuramo, ngo babonye Abishimayeli batambuka baramugurisha. Yosefu yisanga muri Egiputa, yisanga mu rugo rwa Potifari, nawe yamuguze n'Abishimayeli. Ariko birambwira ngo ahageze ngo urwo rugo rurahirwa. Umunyamasezerano ushobora kuburara ariko ugatuma benshi barya. Umunyamasezerano ashobora gutuma abantu bagira amahoro mu gihugu ifite intambara. Umunyamasezerano hari igihe atuma abandi bishima, nyamara ubuzima bwe ari mu marira. Kwa Potifari ibintu bigenda neza, ariko ntibyakuraho Yosefu kuba umugurano, ngo arahirwa atera imbere. Bibiliya irambwira ngo bigeraho muka Potifari amubonyeho ubwiza bw'Imana n'uburanga, kandi yarabufite, aramwifuza. Umva icyabaye, yamwijeje ibintu byiza byinshi, kuko biravuga ngo yamugenzeho inshuro nyinshi, aramugerageza amusaba ko baryamana, ariko undi arabyanga. Bigeze ku munota wa nyuma, noneho ashaka kumwifatira ku ngufu. Yosefu yashatse gufatwa ku ngufu, ariko ngo abwira muka Potifari, sinshobora gucumura ku Uwiteka.
icya kabiri, sinshobora gucumura kuri databuja. Nubwo ndi umucakara, nubwo ndi umuretwa, nta kimbuza kunezeza Imana mu buzima bwose naba ndimo. Ngewe ndi umunyamasezerano. Ushobora kunsuzugurira ubuzima ndimo, ariko ni ikibazo cy'igihe. Hari igihe kizagera ibi byose birangire. Kandi Imana ni ikingura. Ntabwo muka Potifari ari kumukingurira umuryango Imana yafunze. Imana yari yemeye kufungwa kugira ngo isezerano rye rize mu gihe gikwiriye. Nasomye igitabo cy'Abagalatiya igice cya 4 umurongo wa 4 ngo mu gihe gikwiriye isezerano ry'Imana rirasohora. Yesu araza, atanga Yesu kugira ngo aze abature abari munsi y'amategeko. Umva nkubwire, igihe kiragera, Yosefu arafungurwa mu mutware wa Egiputa ukurikira Farawo. Uko niko Abisiraheli baje, bene se baraza na Saraza baratura. Noneho igihe kiragera, imyaka ya yindi Imana yavuze abantu batari bakibuka, baribereye abanyegiputa mu bitekerezo, baribereye abanyegiputa mu mikorere, baribereye abanyegiputa mu mico, batakibuka ko ari ubwoko bw'Imana. Uyu munsi ndimo mvuga rino jambo, hari abantu bavuganye n'Imana, iminsi iragenda iba myinshi, barangije babivamo, bibera nk'abandi bose, bibagirwa bari bo. Kuba utuye muri Egiputa, kuba utuye aho waba utuye hose, uyu munsi tuvugana hari umunyarwanda unkurikira, kuba utuye muri Amerika ntabwo bikuvanaho ubunyarwanda, uri umunyarwanda. Uko niko bari muri Egiputa, ariko ntabwo byari bibabujije ko ari Abayuda, ari Abaheburayo. Imana igiye kureba isanga bari bagiranye, ngo icyo gihe Imana yibagiza Abanyegiputa amateka y'Abisiraheli. Biravuga ngo himye undi mwami Farawo. Uwo Farawo ntiyamenya amateka ya Yosefu n'ineza yagiriye igihugu ngo akomeze yitura Abisiraheli, ahubwo abagirira nabi kubera gutinya ko yabonaga ari ubwoko bukomeye, avuga ngo bazafata igihugu cyabo. Ariko uyu Farawo yaraje aje gukangura abantu ngo bongere bibuke ko ari abanyamasezerano. Iyo wibagiwe uwo uriwe, ibibazo, Imana hari igihe yemerera ibibazo bigakinguka kugira ngo usubize ubwenge ku gihe. Mwibuke icyo yabwiye Abisiraheli bava muri Egiputa, arabwiye nimugera muri kiriya gihugu cy'i Kanani muramenye mutazivanga nabo, kuko umunsi mwivanze nabo nzabaha uburenganzira ku buzima bwanyu babatoteze. Reka tugaruke kuko icyo nashatse kuvuga ntagitandukira. Imana irabahagurutsa muri Egiputa, irababwira ngo mbajyanye i Kanani mu gihugu cy'amata n'ubuki, mbajyanye mu buzima mutazongera kurira, mbajyanye mu buzima mutazongera gusabiriza, mbajyanye mu buzima mutazongera gukubitwa, mbajyanye mu buzima namwe aho muzagira ububasha n'ubushobozi ku bintu byose. Ihagurutsa Mose, arabahagurukana. Ntago njya mu mateka y'uburyo bahagurutse, abasoma Bibiliya murabizi uburyo Imana yakubitishije ukuboko gukomeye Egiputa kugira ngo barekure ubwoko bw'Imana. Bageze mu butayu, begereje kugera i Kanani, Imana ibwira Mose ngo fata abagabo 12, buri muntu umwe uhagarariye ubwoko nk'uko ari imiryango 12, bagende bajye gutata igihugu. Baragenda bari kumwe n'abagabo 2, Yoshua na Kalebu n'abandi 10, ngo bazenguruka igihugu. Bamazemo iminsi 40 bakigendamo. Yewe Imana ibereka n'ikimenyetso gikomeye, igihe bendaga kubica babavumbuye, uwitwa maraya Rahabu arabahisha. Barangije barataha nyuma y'iminsi 40. Ariko ndashima Imana yababwiye ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki n'imbuto ziryoshye, ngo imbuto barazitahana, baraza babarira inkuru Abisiraheli. Numva ikintu cyantangaje, ngo batekerereza Mose bati twageze mu gihugu wadutumyemo, ni ukuri koko ni icy'amata n'ubuki. Uzi ko Imana itabeshya, ni icy'amata n'ubuki. Ngizi n'imbuto twavanyeyo. Ariko nyuma yabyo hari imvugo tujya dukunda gukoresha Abanyarwanda, umuntu agatangira kubwira ibintu byiza, ariko yageze imbere akavuga ngo ariko nujya uyumva ujye witonda. Ni ukuvuga ibije
iba ari imbanziriza amagambo ije gusenya ibyo umuntu wa wundi yiyubakiye agarutse kubisenya. Wari wumva umuntu akubwira ngo kanaka ni mwiza ariko agasoza akavuga ngo ariko ni ukuvuga aje gusenya bwa bwiza. Barangije barabwira ngo ariko ubwoko twakibonyemo ni abagabo bakomeye, Abanaki, Abaheti, Abayebusi, Abamoni, ni abagabo bakomeye. Icya kabiri, inkike zigose imidugudu yabo zirakomeye kandi ni nini. Twebwe twibonaga nk'inzige, twebwe twibonaga nk'inzige. Imana ishimwe cyane. Twibonaga nk'inzige. Barangije babwira Mose ngo bibonaga nk'inzige imbere yabo. Inzige ni udusimba dutoya cyane. Ngira ngo ababonye ejo bundi mu myaka 2 ishize cyangwa umwe zari zateye i Bugande no muri Sudani no muri Kenya. Inzige ni udusimba dutoya ariko bigereranya n'inzige. Icyo nshatse kuvuga rero ngo Kalebu arababwira ngo ni muceceke, niba mwibuka ko turi abanyamasezerano muze twambuke nonaha, kiriya gihugu turagihindura kuko twebwe turi abanyamasezerano. Ntabwo dukanzwe n'inkike, ntabwo dukanzwe n'ubunini, ntabwo dukanzwe n'ingabo. Iri ni ijambo umugaragu w'Imana Hezekiya nawe yavuze arimo abwira ubwoko bwe, arababwira ngo nimutinye Senakeribu. Ku ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'abantu, ariko twebwe turi kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Shuti y'Imana, ngo abantu barasakuza. Yoshua nawe araza arababara cyane, arababwira ngo niki gitumye mushaka kugomera Imana, mureke twambuke nonaha. Bene kiriya gihugu turabarya nk'imitsima kubera ko nta kibakingira bafite. Umva nkubwire, turi abanyamasezerano. Ndagira ngo nkubwire ibintu bizaguha gutinyuka ukibuka ko Imana iri mu ruhande rwa umunyamasezerano. Nibi ngiye kubikubwira, kudatinya ibyo ubona ngo bisumbishe Imana. Igihe cyose ubona ibigeragezo byawe biruta Imana, ni ukuvuga ngo Imana yawe wamaze kwitesha agaciro, kandi n'uyitesha agaciro nta gaciro izagira. Ngo ku bigoryi ijya yigaragaza nk'igoramye, ariko ku banyabwenge ikigaragaza nk'inyabwenge. Ni ukuvuga no kubizera yigaragaza nk'umwizerwa, ntabwo igihinduka. Imana ishimwe cyane. Ntabwo tugomba gutinya. Bene data mukurikiranye Pray and Face TV, ntabwo mugomba gutinya. Ndashima Imana. Igihe cyose ubonye hari ibintu byagukomereye, igihe cyose ubonye hari ibintu byaguteye, pfuka musenga Imana, nurangiza wizere. Imana yacu ntabwo ijya ikoze isoni abo yasezeranyije. Igihe cyose yabwiye Yosuwa, Mose amaze gupfira, amubwira ngo igihe cyose uzahagara mu magambo yanjye ukayashinga ku nkingi z'umutima wawe, ni ukuvuga ngo ukizera icyo navuganye nawe, ntabwo uzigera utsindwa. Intambara zose zizahagarara imbere yawe. Icya kabiri navuze gutinyuka. Icya mbere ni ugutinyuka. Yuzi kuri umunyamasezerano uratinyuka. Uratinyuka, nta gutinya. Kubera iki? Imana iri mu ruhande rwawe, irusha imbaraga ibyo byose bikwasamiye. Bishobora kuba ari ubukene, bishobora kuba ari uburwayi, bishobora kuba ari intambara, abantu baguhagurukiye. Umva nkubwire, naho isi yose yaguhagurukira. Hari abagabo nabonye Bibiliya ivuga bajugunywe mu muriro, umuriro ntiwabatwikura batinya. Umunyamasezerano nta kintu kitamutinya. Erega nkubwire, kugeza igihe uzemerera Satani ko watinye, nibwo azakugiraho ububasha. Nawe igihe cyose ugifite ibyiringiro mu Mana, nawe ubwe aragutinya, arakureba, akabona uri umuriro. Icya kabiri rero ni ukwizera kutajegajega. Kwizera kutajegajega. Umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo yaravuze ngo kwizera ni ukumenya udashidikanya. Ese wizera udashidikanya ko icyo Imana yavuze ari ukuri? Imana yarabwiye ngo ndabajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki. Iyi Imana yavuze, biriravuga ngo iyo ivuze biraba. Yabwiye Mose ngo sindi umwana w'umuntu ngo mbeshye, kandi sindi umwana w'umuntu ngo nicuze. Icyo navuze nzagisohoza. Imana iri inyuma y'ijambo ryayo. Niko yabwiye Yeremiya mu gice cya mbere ngo ngewe icyo navuze ndagisohoza. Uko nagambiriye ku buzima bwawe kera ntabwo ndabihindura. Icya gatatu ni uko turi ibyiringiro.
umva bino byiringiro. Yosuwa na Kalebu barabyatuye, baravuga ngo twebwe twambuke nonaha kiriya gihugu turagihindura. Yosuwa aravuga ngo tugende nonaha turabarya nk'imitsima. Uzi Dawidi ari imbere ya Goliyati, abandi babonaga igihanda, umwami n'ingabo ze babonaga ikigabo cy'igihanganye, ariko Dawidi akareba umuntu utakebwe, akareba umupagani udafite Imana, akareba umupagani udafite ikimukingira, akareba umupagani umeze nka ya nyamaswa yiciye mu ishyamba. Aravuga ngo Uwiteka wangabije inyamaswa, intare n'idubu, arangabiza Goliyati ndamwica. Niki kiguteye ubwoba nshuti yanjye? Niki kiguhindishije umushyitsi? Ibimeze nk'abanaki biri imbere yawe ni ibiki? Ibimeze nk'abamareki biri imbere yawe ni ibiki? Ibyo ubona bimeze nka za nkike z'i Yeriko ni ibiki? Ndagira ngo nkubwire, ongera wizere Imana, uhagarare ufite ibyiringiro. Imana izabiritura. Yabwiye umugaragu wayo Zerubabeli, iramubwira ngo si kubw'imbaraga zawe, ni njye uzabyikorera ubwanjye. Irangije ireba umusozi wari imbere ye, iramubwira ngo wa musozi we wiyitika imbere y'umugaragu wanjye. Ibyo biri imbere yawe biharira Imana irahangana nabyo. Ibyo biri imbere yawe Imana irabisenya. Hezekiya navuzeho yaragiye abwira Imana ububi cyangwa ibibi Senakeribu yamubwiye. Birangije ngo Imana ntabwo yigeze irindira ngo ave imbere yayo, yohereje marayika aragenda akindagura ingabo za Senakeribu, z'aba Ashuri. Uko niko Imana igiye kwigaragaza mu buzima bwawe. Senga wizere, uhagarare, watura ibyiringiro. Imana yo mu ijuru izakugirira neza. Munyemerere tugiye gusenga Imana, ariko aho uri ukurikiranye kino cyigisho, ni igihe cyo kubwira ibiguhiga ngo mutuze. Imana ndagushimiye, nguhaye icyubahiro n'ikuzo. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana igira neza, uri Imana y'imbaraga. Ndasabira buri wese unkurikiye, Mwami, ngo umwongere imbaraga zo kwizera, imbaraga zo gusenga, imbaraga zo gutinyuka, kwizera kutajegajega no guhamya ibyiringiro imbere y'ibimuhangaye mu izina rya Yesu. Uri uwo kwizerwa ibihe byose, ntabwo ujya uhemuka, ntabwo ujya ubeshya. Mu izina rya Yesu, ntabwo umeze nk'abantu. Icyo wavuze ku banyamasezerano uzagisohoza. Nta mbogamizi, nta mugezi, nta nyanja, nta bantu bagerageza gukumira umugambi wawe. Ijambo ryawe rirambwira muri Yobu 42 ngo ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen. Mwene data, ndagira ngo mubwire wowe waba wifuza gusengerwa cyangwa ukeneye indi nama yose mwatwifuzaho, telefone yacu ni 0783139220. Imana ibaho umugisha, tubifurije gukomeza gukomerera mu Mwami. Amen.